atari maze kubona amafaranga ahantu arabimenya cyo kwayabonye ego arabimenya maze kubimenya hanyuma rero arareba abona ntako ya amafaranga azayankuraho urumva umwana wihiringa ushakisha mu buzima butandukanye bugize gute ntago wapfa kumukuraho amafaranga gutyo gusa yiga umutwe w'uburyo ari buyankureho hanyuma rero yongeye kumpamagara sinamwitaba arongera ndongera ndamwitaba ahita arambwira ngo ariko se ngo erega ntunyange ngo nushake ntunyange rwose ngo kubera ko niba ntarakubereye mwiza na kibazo nakubereye n'umwarimu narakwigishije rwose ntunyange ntugire umutima mubi niba ntarakubereye mwiza nakubereye mwarimu noneho rero ikintu cyankomereye ni ukubyakira yego buri munsi nabaga mfite igitekerezo mvuga ariko ndi muzima cyangwa ndi igicucu n'umutima ukambwira ngo kandi uri muzima ndugahita umbwira ngo si urareba uri muzima noneho iyo byabaga bigeze aho ngaho nahitaga numva mbuze icyo nkora hagisubizo ndi bwihereze nahita mpamagara mama mbere y'uko mubwira ngo bite amarira yahitaga aza noneho nta rindi jambo nta muraho ese umeze ute ntayo ahubwo naramubazaga mama ndi muzima ni ukuvuga ngo urukundo rurahari ni rwiza ariko mbere y'uko wizera umuntu banza wiyizere umenye ngo iki kintu ngiye gukora kizangiraho izihe ngaruka kuko nyuma y'ibyo byose byo kukubeshya ngo hari urukundo azagenda agusige muri cya kibazo wenyine ugisiraguringemo wenyine ukibemo wenyine kikubabaze wenyine ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV show nkuko bisanzwe turi mu busitani bwa Saint Paul ni ahantu heza cyane hari ubusitani bwiza cyane kandi bwisanzuye ushobora gukoreramo ibirori bitandukanye hanyuma kandi hari amasare ushobora guteguriramo inama zitandukanye hari ibyo kurya byiza hari resto nziza ni ahantu heza cyane ndakubwira yuko uramutse uhageze uzishima kandi uzishima cyane hari n'ibyumba byo kuraramo uramutse wifuza kuhindura aho wari usanzwe urara ushobora kuza hari ibyumba byiza cyane kandi ni ahantu horoshye kuhagera kuko ni hano mu mujyi rwagati reka nongere mbasubize cyane kandi mbifurize ibihe byiza mwese mudukurikira abakurikira ibiganiro bitandukanye byo kuri Rose TV show mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi mu kiganiro cyacu tugiye kwakira umukobwa mwiza kwisundeba uzi kwisundeba ikijisho muraho neza yego muraho n'amahoro cyane urakomeye turakomeye turashima imana urasa neza urakoze cyane amakuru ni meza watangira rero ubwira abantu badukurikiye nitwa Fra Josiane nitwa Furaha Josiane numvise bivuze wirukanka ku buryo hari abantu batari babyumva ibyo ni byo zina ryanjye Furaha Josiane nkaba ndi umukobwa hari ikindi se nibyo ngibyo kabirarangiye ukaba uri umukobwa urashakisha ibyo tubireke ntawamenya umukobwa ni ngombwa ok nabyumvise nizere yuko harimo abantu batari buze kuza kubura ubwenge jojo bite se ni byiza urakomeye yego ndakomeye ngo uhaye ikaze kuri Rose TV urakoze cyane nishimiye kukwakira ndagira ngo tuze kuza kuganira tujye kugira ikiganiro kirambuye yego ariko ndagira ngo tuze kuza guhera mu bwana bwawe wakuriye hehe tuvuka umuryango w'abana bangahe mbese jojo kugira ngo tumumenye neza icyo ni ikibazo cyiza
njyewe vuka mu muryango w'abana babiri ariko ninjye uhari gusa oh pori yego ufite ababyeyi ufite mama gusa yego aha amashuri mu bijyanye n'amashuri tutunyize yize amashuri anganiye bo jojo narize ngarukira ngera ubwo ngarukira mu mwaka wa kabiri secondaire mu mashuri asanzwe hanyuma igihe kiza kugera mbona uko njya kwiga ibyo bita reflexologie icyo gihe twabifataga nk'imyuga hanyuma umwana yagezaga mu mwaka wa gatatu yashaka kujya kwiga imyuga akagenda akajya kuyiga so rero njyewe muri icyo gihe mu mwaka wa kabiri naragiye njya kwiga imyuga ariko ni ukuvuga ngo niga ibijyanye na reflexologie na massage ngigira ibugande so rero igihe kiragera ndabirangiza wabyize igihe kingana gute nabyize imyaka ibiri yego nabyize imyaka ibiri hanyuma rero nteranyijeho n'igihe byamaze byo bakora ibyo bita umuntu akora ibyo bita stage hanyuma rero navuga ko ari nk'imyaka ibiri n'amezi atandatu ibyo birarangira hanyuma nyuma yaho nza kubona andi mahirwe ariko muri ibyo bya reflexologie massage hariho n'akandi kantu twizeho ko bita nutrition nibyo bita herbal treatment yego rero ariko ntago kara ntago byari ibintu bifashe cyane bikomeye ariko nza kubikunda nkabona ni byiza se narwara indwara nkavuga eh se ni gute ariko urumva nabashije kubona ibyo ngibyo ibyo nahawe nibyo bo hanyuma rero nyuma nibwo naje gutekereza nti se buriya ko biriya bintu mbikunda bizagenda gute bo sinabibonera igisubizo ariko nyuma yaho gato mama wanjye aza kurwara nanjye aza kugira ikibazo gituma kintera kugira imbaraga zo kuba najya kwiga bya bintu kwiga ibya nutrition so rero nibwo naje kugerageza za kubona umuntu w'i Burundi umudokteri aranyigisha umudokteri ubimazemo imyaka 20 n'imisago abinyigisha kuri rwa rwego nk'uko umuntu yakubwira uri mu rugo rimwe guteranyaho rimwe ni kabiri gutyo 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 ku buryo nta kintu cyagombaga kuntakara hanyuma rero arabinyigisha bampereza na certificat nabyo rero nabyize mu gihe cy'imyaka hafi itatu ubwo nabyo mba ndabirangije muri make n'ayo mashuri yanjye urebye uramba baragusubiza inyuma umuntu wese udukurikiye wakurikiye uko twatangiye yahita yibaza ngo kubera iki wagarukiye mu wa kabiri byari byagenze gute mbo mu kugarukira mu wa kabiri kwanjye papa wanjye yarapfuye tubura ubushobozi ariwe wakurihiraga yego tubura ubushobozi bwo kujya gukomeza ishuri kandi ahantu nigaga urumva hari hahenze ubundi navuga ko yari afite ubushobozi bwo kundihira aho hantu bimeze neza hanyuma rero biza kurangira nyine atagihari ubwa bushobozi bura bumaze kubura rero mu bushobozi bw'umubyeyi w'umumama aravuga ati byibura reka nkore ikintu kimwe gishobora kuntwara amafaranga make kikarangirira rimwe ariko umwana wanjye atagize gute aticaye yego hanyuma rero nibwo yaje kunyohereza kwiga ibyo bintu mu rwego rw'imyuga ubundi we yumvaga ngomba kujya kwiga ibintu byo guteka by'amahoteli nibyo yavugaga byibura n'umwaka umwe bikaba birarangiye ntago bizagutinza hanyuma rero tugize imana tubona umuntu nyine uhita unjyana kwiga ibuganda ibyo bya reflexologie massage
byari ibintu byiza cyane ari ibintu by'ubuvuzi urumva rero mpita ndabikunda kubera rero yagenderaga no kuri cya kintu namubwiraga ngewe nzaba muganga yee niko akunda kumubwira cyane ngewe nzaba muganga ariko buriya arambwira sawa none ibintu bibyaye iki ibintu bibyaye amavuta rero ngaho giye kwiga ibyo wahoze ushaka nubwo atari ibyo nyirizina exactly ariko byibura bizagufasha mu nzira yawe so rero ibyo bintu mbijyamo rero mvuga ngo kuko twabijyagamo wabirangiza ugahita ubona akazi mbijyamo mvuga ngo ningira amahirwe nkabirangiza nkabona akazi nzakomeza yego umva guzakomeza ukajya mu ishuri kwiga umvaga nzakomeza nkajya mu ishuri kwiga rero mu kubirangiza gutyo birangira noneho ubuzima bwarabaye nabi kurushaho yego mfite inshingano zo kureba mu rugo zo kwita kuri mama amaze gusaza yaratangiye no kugira uburwayi indwara z'abantu nyine bakuru hanyuma rero ndavuga nti ntago byahita bishoboka nuko rero nkomeza ubuzima gutyo ariko nyuma yaho nza kubona uwo muntu aramfasha nukuri navuga ko yanyigishije byinshi birenze ngira ngo nibyo nari nkeneye kuko ni umuntu wambaye hafi cyane anyigisha nk'umwana uri mu rugo anyigisha nk'umuntu nta kintu na kimwe kigomba kunakara ngomba kubikora byose none se urumva ni ibintu wari wize wa mugandi ushaka kugira ngo uhite uzabitubona akazi n'ibiki n'ibiki niko byakugendekeye koko wahise ubona akazi umaze kwiga Rose ibintu ni birebire ariko igihe cyaje kugera mbona akazi ariko muri kwa kubona akazi mpariramo n'ibisitaza bituma nagakomeza niyo mpamvu nabonye uko nsubira ku ishuri ku rugero rwo nashakaga bo muri icyo gihe nibwo natangiye akazi ahantu hano mu gihugu ndakabona ahantu muri clinique karaga clinique ariko ntabwo twigeze twumvikana na bosi wawe biba ngombwa ko bosi anyirukana avuga ko nakurikiza amategeko nakurikiza ibyo abakiriya bashaka bla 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 ubwo ni muri kakazi ka kibya massage na massage reflexology so rero ndamubwira ni rero jyewe ibyo bintu mbwira ntago nabi shobora njya gusabaga iki bo sinzi hariho umukiriya umwe waje hari umukiriya umwe waje urumva njyewe nari nzi ko aje kwivuza nsaba ifishi ye barambwira ngo nta fishi afite ariko nta kibazo tumukorere massage na reflexology so rero ndamukorera ariko mukoreye hariho ibindi cyangwa se hariho izindi needs yari akeneye sibyo njye rero mubwira ko ibyo bintu bidakunda nizi yarakeneye tuto umukiriya yarakeneye iki mu by'ukuri urumva muri kariya kazi ka massage abakobwa benshi cyangwa se abantu benshi bagakoramo barabizi ntago nakiri kuvuga byinshi ariko hari abagabo bazamo nyirizina bataje muri massage atari cyo kintu kimugenza adakeneye kwivuza adakeneye bya bindi bya massage akeneye avuga ngo niyo kwivura ahubwo umuntu akaza azi ko aje nko kugura indaya akaza avuga rero njyewe mfite amafaranga yanjye gira icyo ngenera yego bo buri muntu ubwo wenda afite uko abitekereza njyewe rero ntabwo byakunze namubwira ntabwo bishoboka iyo wasohotse yahise abwira bosi ko atari bumwishyure ambo kandi massage wari wayimukoreye mbese icyari kibuze cyari icyo ntabwo yankoreye massage ngo ntabwo nkwishyura ni ukuvuga mu yandi magambo yashakaga kumuryamana mbese yego ntabwo ndi bukwishyure rero niba
umukiriya atari bwishyure ubwo urumva gisubize gare kugira gute no kwirukanwa byose noneho rero sinzi wenda niba yarasobanuriye boss ko koko nta mukoreye massage sinzi niba wenda ikintu boss yagendeyeho gutyo ariko icyo kintu cyaje kuba hanyuma rero arambwira ati ugomba kubaha abakiriya umukiriya ni umwami yego nibyo nagomba ihakanye umukiriya ni umwami sibyo ariko ndamubwira ni nubwo ari umwami ariko hari ibyo hari inzira yo kugenderwaho hano hano dukora reflexologie hano dukora massage ntago tugurisha abakobwa hano ubwo twicuruza bo arambwira ati ibyo ngi byose nabibwirwa niki kuki se uvuze gutyo sibyo bintu ko atatigeza abimbwira ndamubwira ni rero niba ari uko bimeze njye waho kugira tuzavugane nabi mpereza udufaranga twanjye tugezemo nigende yego niko rero ndagenda akazi ndakabura mara igihe kinini nta kazi mfite ariko hariho abantu nari mfite bafite za famiye aba mama aba papa najyaga gukorera mu rugo iwabo donc ubuzima bugakomeza gutyo hanyuma rero nataha nakunda gusoma ibitabo cyane bya bindi by'imirire nabikunda cyane ariko urumva ntago nari mfite kuvuga ngo nzabyiga ngo cyane ariko numvaga mbikunda kubisoma ibintu bijyanye n'ubuzima mbese nabikunda cyane rero nyine mbaho muri ubwo buzima urumva ya mahirwe yo kuvuga ngo ndasubira ku ishuri ntago yagize gute ntago nongeye kuyabona ego wajya gushaka akazi ahandi naho mbere y'uko ujya kukabona ukajya kumva nk'abantu bahamaze igihe bakubwira ati aka ntagoza agashobora bitewe n'ukuntu baguze kakubwiye ataka bawiviramo naguze agashobora ukuyemo akabe karengera uko n'akazi kagoye rero kuko abona si ufite umwana w'umukobwa biragoye bo hariho ababi sinavuga ngo ijana ku ijana harimo abantu bose bibagendekera nk'uko byangendekeye harimo ababigiriramo amahirwe bakabona ababosi beza bumvikana bo niba umukiriya bitagenze neza akamubwira ati byihorere nta kibazo ntago aricyo waje gukora ariko hariho n'ababosi we areba inyungu ze gusa akavuga ngo njye bucya mbere n'amafaranga rero niba utari bwinjize amafaranga wowe ibindi ntago bigize gute harimo abandi bagakeneye akazi aha ibyo ngibyo birumvikana yuko ako kazi nyine kara wa mugani biterwa ubwo buri wese na boss akorera ni ukuvuga ngo abana b'abakobwa bagakora cyangwa se n'abahungu nabo bashaka kubahura n'ibigeragezo by'abagore n'abakobwa nabo baza aricyo ngicyo bagambiriye bariya abantu bahuriramo n'ibindi bibazo byinshi urumva nyine ko biterwa buri wese wa mugani n'umukoresha we nibyo bumvikanye cyangwa se n'uburyo bumvikana ibyo uko bagomba kwita ku bakiriya uburyo bumvikana naho ibyo bumvikanye birahinduka yego uburyo bumvikane uko bagomba kwita ku bakiriya babo none se Jojo ubwo icyo ngicyo turi kuganiraho gise kimpa ikibazo cyo kuvuga ngo ese Jojo ubundi ako kazi wari wakagiyemo nibaza ko ukiri mutoya cyane urukira umwana nari mfite imyaka mike cyane nyine ngushaka ko tuganira ku buzima bw'urukundo nari muto cyane mfite nk'imyaka iri munsi ya 15 wari umwana icyo gihe niyo umuntu akurebye urarira urabyumva ubundi bwa mbere rwose njya muri massage nagize ubwoba ndasohoka oya wari ubonye iki cyari kiguteye ubwoba oya nyine nari bwa mbere nari mbonye umuntu wambaye ubusa kandi uwo muntu ntabwo yari yambaye ubusa nyirizina uruvu ubundi iyo umuntu ageze muri massage bamutwikira bamuhereza ikintu ishuka isuwime se biterwa n'ibyo bakoresha ariko abenshi ni ama isuwime usanga yitwikiri harimo abantu bakoresha udutenge ariko abantu benshi ni utuntu isuwime so rero usanga abantu bitwikiriye ariko nyine kubona umuntu yitwikiriye ari umuntu mukuru urumva umureba nk'aho gutya mu gatuza uhita wumva ubwo kandi ntabwo nari njyenyine urumva iyo ngiye gukora sitaje uri kumwe n'undi muntu wese usohoka umusigamo aho ngaho usigara byikoreye ndamubwira ni ese ko arambaza ese ko ugiye ndamubwira ni ndaje
birumvikana ntabwo babyoroshye no umuntu akiri no umwana birumvikana cyane watangiye kwinjira mu rukundo rya Jojo n'abasore bo njewe rero urumva nakoze ndo umwana umwe mama rero agakunda kundinda cyane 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 akunda kumbwira rero nuzishinga abahungu bya binda ababyeyi babwira abana ntuzagira ibi ntuzagira ibi nubwo ugiye mwana wanjye ariko uzirinde gutya na gutya na gutya rebe icyo kintu kigahora mu mutwe wanjye kimbwira ngo abasore stop urumva nubwo nagiye kubyigaho Uganda ibyo ngibyo ariko sinakubwira nyirizina ngo njye nigize nkunda numuye na yarambwira ati yarambwiraga ngo ndagukunda eta ntekereza ni wiriye bya bintu mama yambiye bigiye kumbaho nahita mubwira ni njye ntago njye nkundana sindagira imyaka yo gukundana zo rero natangiye kugira imyaka kuvuga ngo ndinjira mu rukundo ndi hejuru ya 20 wow nibwo watangiye gukundana n'abahungu oh umwana mwiza wari warumviye ababyeyi kabisa ndi muri 20 na uri muri 20 na dusangiza experience yawe rero gukundana ku nshuro ya mbere ku muntu wari wararinzwe n'abahungu wari ntibazwa n'abatinyaga niko ntekereza nimba bo ntago nabatinyaga ukuntu gusa kakantu nyine urabyumva ku mwana niki kaba kakikurimo uvuga ngo nineshuka gato karabakabaye nineshuka gato karabakabaye rero mu myaka 22 ndibaza nibwo natangiye ku gukunda kuvuga ngo ngiye gukundana nyine nkajya mbonana nabaye n'umuntu mukuru se mama yaba kimbwira iki wapi wana so rero igihe kiragera mpura n'umuntu turakundana ariko n'ubundi nkifite bwa bwoba mvuga se gutya na gutya na gutya mbo rero wa muntu turakundana igihe kinini mbere n'umwana mwiza pe mwakunda igihe kingana gute gakundanye kuri 22 23 24 imyaka ita ubwo ni imyaka ibiri nimba ari kuri 22 kujya kuri 24 yego no nakundanye kuri 21 hanyuma kuri 23 kuri 22 nakundanye kuri 21 kwa 22 ugiye kugera turashwana turashwana n'umuntu urumva ubu bivuyemo mba mbivuyemo yanabivuyemo urumva kwa kundi ubuvuye mu bintu neza nibwo rero igihe cyose kugira 22 bitatu gutyo muri 23 nibiri mpura n'undi noneho arangije arambaza bite ni byiza meze ute meze neza nawe sinzi ukuntu twavuganye ibintu byinshi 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 ariko abantu ntabwo bagiye bambera abana beza barankomeretsaga ariko atari ukuvuga ngo bambwiraga amagambo atari meza abo mwabaga mukundana yego akakubwira amagambo atari meza avuga gute hariho nk'umuntu wambwiye ngo nakuze imburagihe ariko akubwira ubwo uri ufite ubwenge bwinshi wabizanaga mu bwenge bwinshi cyane mu rukundo kandi ariko ubundi ko wakuze imburagihe nguzi ko ufite ingungu ibitekerezo nk'iby'abakecuru ba 40 ingahe ayi ndavuga rero ibi bintu ntabwo byoroshye ndavuga ibi bintu rero burya ntabwo byoroshye mbo rero muri ejo bundi muri za 2019 urumva iyo yindi myaka yose iri aho ngaho ntabwo nigeze nashushe n'ubivamo ahubwo ndavuga ni ngiye gushaka amafaranga kwanza ibi ngibi by'ibyo aba bantu baransuzugura kubera ko nta mafaranga ngira yego ibintu byose bitarimo amafaranga ubishyira ku ruhande kuvuga ngo gukundana waza ubimbwira nkakubwira ni rero urakoze ariko ubu ndashaka amafaranga ikintu kindi mu mutwe no gushaka amafaranga rero hagiyemo n'ibintu byo gukundana na mwanya nabibonera ejo bundi rero muri 2019 nibwo naje gukundana kumenyana n'umuntu
turamenyana atangira ashaka ko dukundana tumenyana byimbitse ariko nkabona ntago byavamo arumva ariko ubundi buriya ntago nzi kuvuga nabi usibye nyine ko abantu bajya bambwira ngo hengunguri serie z'ukuntu ariko ntago nzi kuvuga nabi mbo ariko si nigera mubwira ngo ambwira nereka tuzu tube tubyegeje inyuma ariko tube twivuganira nta kibazo noneho rero nawe aza kubona ko nta gahunda mfite aza rero kumpuza n'undi muntu antangamo pase sinabimenya ntiwamenye byabaye noneho wa muntu w'umushuti we wa muntu umushuti niwe waje noneho kujya nyandikira ariko naramwumvaga mu magambo ambwira mfite umushuti wanjye witwa gutya mfite umushuti wanjye witwa gutya urumva gutyo nyine ngiye kureba runaka bya bindi nyine so rero aza kuntangamo ipasi kuri umushuti we ubwo rero sinzi yari umuntu ukunda ntakaguza utuntu twinshi uri umukobwa w'umunyabwenge uri umukobwa uzi ubuzima uri umukobwa bla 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 utuntu twinshi kandi simbikunda ntabwo ukunda ko bakubwira akana akaguza utuntu twinshi cyane ubwo wenda niba yarajyaga mu bandi bahungu wenda ko akunda abantu bavugana bisanzwe yarangiza wenda kuvugira kuri telefone akavuga ko akundi tena ntago mbizi so igihe rero cyaje kugera wa muntu dutangira kuvugana ya pasi ubwo rufa yamuhaye nimero zawe utabizi ujye kumva umuntu aramamagaye ariko umunsi umwe naramuvugishije arambwiye sa ndi kumwe na mushuti wanjye reka muguhe tumuvugane noneho rero turavugana ariko byari bisanzwe nuko yari umuntu ukunda kunteraho urwenya cyane akambwira utuntu two kuntuka cyane ariko bitari ibyo naruva nuko arambwiye ngo reka wamureze reka nkuhereze umushuti wanjye muvugane ndamubwira yego mumereze nuko turavugana nuko arangije arambwira shaka burya uri umwana mwiza ndavuga urakoze urumva birangiriraho niba bararangije kuvugana akamuhereza nimero simbizi niba yarayimuhaye kera ntabwo mbizi sinzi ukuntu byagenze so rero njyewe icyo gihe ntabwo nari ndi mu gihugu ntabwo wari uri mu Rwanda ntabwo nari ndi mu gihugu icyo gihe hanyuma rero uwo muntu atangira kujya amamagara kamamagara kamamagara wera rino ego ego noneho rero igihe kiza kugera nzo no kuzi no ina yego nari naramubona ku isura turabona na nyine turavugana urumva bisanzwe nuko nari ndi kumwe n'abana b'abashuti banjye arambwira ati ese uyu niwe wahora gutubwira ngo hari umuntu muziranye aho ngaho ni nuko barambwira ati sawa noneho ubwo ngubwo rero nuko twakomeje gukundana arera urarambwira ati njyewe ndagukunda yego ndambwira sawa ni byiza kunkunda ariko igihe rero cyaje kugera muri rwo rukundo rwacu nyine biza kuba nabi yaje kukubwira ko agukunda hanyuma nawe uramwemerera ego mumaze igihe kinini muvugana mutaziranye uje mu Rwanda we ari mu Rwanda noneho murabonana hanyuma gusaba urukundo urukundo ruraba urukundo rwaje kuza mwari murumazemo igihe kingana iki kugira ngo utangire kuba nabi bo njye ntago cyari igihe kinini cyane ariko njye nari muzi igihe kinini kuko twari tuziranye ariko amuvuga gusa ntaramubona noneho ubwo tuvuganye tutangiye kuvugana ngira ngo haciyemo nk'amezi hafi atandatu muvugana gusa bisanzwe tuvugana bisanzwe mutarinjira mu rukundo noneho kwinjira mu rukundo nyine nyuma yo kuza njyewe tukavugana tukanabyemeranwa nibwo yaje kubwira wa wundi ati rero ntabwo yabimbwiye gutya yatumye wa wundi genda umubwire ngo ni ukuri namukunze ni ukuri ndamukunda ni ukuri bla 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 wa wundi niwe waje kubimbwira cyore noneho nawe niwe wasubije
namubwira nuzamubwira binyibwirire nuko ubwo nabimubwiye nka nimugoroba mu gitondo azinduka mpamagara ambwira ati buriya rero ibyo runaka yakubwiye nibyo bura nikomeze njye ndi seriye mbira njye ndi seriye nuko se rero urukundo rurakomeza ariko ntago twarumazemo igihe kinini turashwana mwapfuye iki nabo yaragukomerekeje ibintu by'inkundo rero by'iki gihe zirakomeye abantu bo wenda reka mbivuge n'abakobwa muri iki gihe bari kwinjira mu rukundo bamenye uko bagomba kwitwara ntago makana ku rukundo rutabaho urukundo rubaho cyane ariko ro ni ruke rufite abantu bake abandi bafite ibyo bagenderaho ari cya kindi ari kugenderaho akurikiye ariko adakunda umuntu nyirizina so rero igihe cyaje kugera uwo mutipe aza kumpamagara ari maze kubona amafaranga ahantu arabimenya by'uko yabonye ego arabimenya maze kubimenya hanyuma rero arareba abona ntako ya mafaranga azayankuraho urumva umwana wihiringa ushakisha mu buzima butandukanye bugize gute ntago wapfa kumukuraho amafaranga gutyo gusa yiga umutwe w'uburyo ari buyankureho bwari bwa mbere gusabye amafaranga cyangwa yarasanzwe yagusaba bo hariho ikindi gihe yansabye amafaranga ariko ansaba amafaranga makeya arambwira rero nagize ikibazo cy'imodoka yanjye nta esanse mfite kandi nshaka kujyana mfasha umpereze 50 mil nzagira gute nzayakwishyura ubwo mu gihe atarayanyishyura nibwo yaje kumenya ko mfite nabonye amafaranga ariya mafaranga nari nyafite ibintu byinshi byo kuyakoresha kubera ko hariho n'ishuri nari nabashije kwandikira riri muri Australia ryigisha ibintu by'ibijyanye n'imirire hanyuma rero basa n'abantu bashobora kuzanyemerera ndumva rero ni nacyo kintu cyari gitumye cyane ayo mafaranga nyabona mvuga ni ejo bundi birashoboka ko nagira gute kuko nari nabasobanuriye mbere ka certificate zanjye baravuga kabisa nta kibazo wakwiga rero njyewe nashakaga kwiga online kuko urumva nabaga muri Kenya ariko ari Australia nkabona ntabwo ubushobozi nzabubona ndavuga rero reka ngire gute reka nshaka uburyo kibasi nagerageza muri ubu buryo urumva rero nanjye noneho nshaka uburyo ki mbona amafaranga none ariko muri ayo mafaranga tena nkongera nkabaramo andi mafaranga yo kugira gute y'ibyo nakoraga hariho utuntu nakoraga two kugira ngo umuntu akomeze kubaho rero umuntu amenya ko amfite amafaranga ashaka uburyo cyari buyankoreho mu gitondo cya kare arampamagara arambwira ati bebe bebe karame waramutse neza rero ngiye kureba ahantu imari rero ubwo ngubwo nivayo ndakubwira uko bimeze hanyuma urushaka umukiriya hari icyo wendana nibagiye kukubwira muri icyo gihe hari akantu kameze nk'aka business twakoranaga turi abantu bagera muri bane niba atari batanu we agashaka umuntu ufite imari nanjye ngashaka umuntu ugomba kugura yego so rero arambwira ati ngiye kureba ko iyo mari hari imeze neza hanyuma rero ushake umukiriya ego hanyuma rero namubwira wawe ni byiza genda aragenda rero nimugoroba nko mu masaha ya saa cyenda saa kumi gutyo mva arampamagaye arambwira ngo
Sheri ni karame. Eh ariko nyurumva yavugaga gahoro cyane. Nkanyumvishe ko ari ahantu nyine runaka atari free. Yego. Arambiye ati rero Sheri wanje mbabarira umpamagarire runaka ampamagarire runaka ampereza amafaranga nagize ikibazo gutya ahantu nari nagiye twasanze kumbe abantu bari banjanye kureba ya mari barakoze amanyanga batwara amafaranga y'uwo muntu none rero amafaranga yabaye ikibazo badufashe ati kandi ubwo ngubwo kugira ngo ibintu bikemuke nuko amafaranga ari buboneke sino turafungwa tavuga sawa nonoreka muguhamagarire wa muntu ndamuhamagara ndabimubwira ahamagara wa muntu biranga yashe neyose yababa nonono nahamagaye umuntu yavugaga munze guhamagara nawe kuko ari yambiye ngo hamagara runaka ahamagara runaka amubwire ngo nyene amafaranga wa muntu ndamubwira ahamagara wa muntu amubwira ko ngo nta mafaranga ahari yego urumva ikibazo hano gise kijya none amafaranga aravaye kandi nyafite kandi uri umukopine kandi uri kopine amafaranga rero none se tubigenze guteka amafaranga yabuze ko umuntu atari yavuze ko nta mafaranga afite bigende gute ndavuga sawa hakenewe angahe bambwira umubare yarangahe niba atari banga rero ni banga bora tubwira reka tuyagire ibanga sibyo njye ndikumva nta kibazo kuyavuga nashaka ari bibiri cyangwa ari miliyoni cyangwa ari angahe aruva mbo icyo gihe rero njye nambwiye ngo nimuhereze ibihumbi magana atanu ibihumbi magana atanu ndabifata mbihereza wa muntu wa wundi nyine w'umushuti we wanaduhuje urumva bari abashuti banjye bose ntabwo icyo kintu nari kugitekereza nayamuhereza rukarangije baragenda kuko niba koko byarabaye ntago mbizi hamaze akanya barambwiye ati ibintu birakemutse twishyuye byarangiye sawa ubwo ngubwo yarambwiye nyine yarambwiye ati rero wowe ngize imana nkava hano nyine ibintu bidakomeye tutarinze kugera muri gereza nahita nkohereza amafaranga yawe nanjye ndavuga se wowe wakanga gutanga amafaranga se uziko n'umuntu ubona ari umuntu ufite n'ubushobozi atari umuntu n'ubundi ubona yuko ufite ubushobozi ariko buriya hariya niho tujya twibeshyera buriya abantu badafite ubushobozi ni inyangamugayo kuko wa muntu ufite ubushobozi bya bintu wamukoreye ahita abinganya na zeru akabona n'ubundi hari undi wari bubimukorere yego ntahereza agaciro bya bintu wakoze ahubwo akabona ni n'utuntu dukeya cyane utagakwiye no kumubwira ngo nyishyure aye ariko ibyo ntibyo simbyemera ibyo byo kuvuga ngo utuntu ngo ni dukeya ngo ntabwo nakagombye kuvuga ngo nyishyure nimba ari dukeya se ko ntatwo wari ufite urumva ko waje kutubwira buriya abantu badafite ubushobozi ni inyangamugayo cyane kuko we niyo ataba ari inyangamugayo mu mutima ariko aravuga ngo ejo ningira ikindi kibazo uyu muntu naramuhemukiye zirukankira nde akabikora kubera kugira ngo nawe ikindi gihe ntagukenera azakubone naho wa wundi wazi ko ikindi gihe ntagukenera ntuboneke hazaboneka undi hanyuma ari amafaranga ndayamuha ntegereza ko mu gitondo nyahabwe arambwira ati rero nagiye ku banka nsanga nta mafaranga ariho amafaranga ndumva nayabona ngurishije ahantu hafite ikibanza ese kibanza kiri ambwira hariho ndavuga nacyo wowe gishakira umukiriya umukiriya aramushaka ngo aramubura njyewe nari mfite gahunda yo gusubira muri Kenya ndareba ndavuga aho kugira ngo ibintu byanjye byangirike reka nsubireyo hanyuma njyewe nzagera gute amafaranga uzayansunikira cyangwa se uyanshyire no kuri akawunti yanjye nzayiguhereza nimero zayo hanyuma uyanshyirireho nta kibazo noneho iminsi itatu ishize se ko nta kintu mbwira ngo urumva ngo shiri wanjye ngo bebe urumva
ngo rero ngo nago ngo nabuze umukiriya ngahubwo ngiye kugitangamo rambere ingwati ndavuga ntacyo nabyo niba bishoboka amafaranga ndayakeneye nabyo birangira mbwiye ngo nawe yabuze umuntu uyu muhanayo narambere Ruva. Ahi. Atuburero turacyari kugerageza ahubwo gutse na gutse ndamubwira sawa none niba uri kugerageza. Ni byiza ariko muhereza igihe. Cyagiye kitaragera. Ahita nkubita shida hagataho ngaho. Ahita arambwira ati "Sheri uzi ibintu byabaye n'ukuri hari ikibuga cy'indege bari kubaka mu Bugesera none rero nagize imana ba chef baho bampaye akazi hari ibintu bampaye ni ibintu by'ibyuma nzajya mbashyira none bambwiye ngo mbazanire icyuma kimwe ngo babanze bakoreho nyine niba ari eseye hanyuma ibindi nzajya mbizana gahoro gahoro none icyo cyuma kimwe kiri I Kayonza kandi icyuma kira kugira ngo nyikuraho kiri biramfata 170,000 ngwe ko nawe watanze ijiji ijiji no kuvuga ngo yahise ambwira ko ya mafaranga namara nimara kuyohereza nyina arambwira ati nyeneje 170,000 akenera na 30 yo kugira ngo mbone essence y'imodoka umusore muzima ugendera muri Benz ruva tirabizi imodoka yangira iranywa cyane urabizi gutya na gutya no kuri 30 byibura yo kugira ngo nyende Kayonza hanyuma ngere ni naho ngaho mu Bugesera Sheri nimvayo amafaranga bari bumwe nukuri ndahita nkwishyura amafaranga yawe byose amafaranga navuye aho narindi njya mu mujyi njya ahantu hakorera imodoka ziva muri Kenya zizi n'ahangaha hanyuma nshaka umuntu yanzanira ndamubura byabaye ngombwa ko nyohereza mu ma Kenya hari abantu babikora hano Nyabugogo byabaye ngombwa ko nyohereza mu mafaranga y'amanya Kenya hanyuma narangiza yarangiza akayabakayamuhereza mu manyarwanda ubwo ngubwo ibintu bisa nibirangiye nyine ndabikora ndamubwira amafaranga ngaya ngahihute ati nimugoroba Sheri ndakubwira ko ngahonda zimeze bo rero nimugoroba nibwo yaje kugeraho ngaho nyine mbona ntiyamamagaye ndavuga reka muhamagare mubaze uko byagenze muhamagaye ntiyahita yitaba nyuma nza kongera arambwira ati rero Sheri wanjye n'ubu ngubu niho nyiri ndi cyari mu Bugesera ntago ibintu byakunze rero ndacyategereje abayobozi tugomba kuvugana ni sawa ati buriya mu gitondo ngenda guhereza igisubizo ndavuga nti nta kibazo mu gitondo nabwo ntiyamamagara ndamuhamagara arambwira ati rero bampaye itariki 15 z'ukundi kwezi turi muri za 24 z'ukwezi kumwe ampereza itariki 15 z'ukundi kwezi ngo nibwo bamubwiye icyuma yagitanze ngo ariko yasanze nta mafaranga ngo nibwo bamubwiye ngo azaze kuyafata Ro narihanganye ndavuga nacyo 15 se ni kera ndihangana 15 zigeze arambwira ngo yasubiye asanga aba bantu baragiye ngo bagiye mu biruhuko ngo ubwo no gutegereza Yesu we urumva kuva icyo gihe yambwira gutyo yongeye gufata telefone yanjye kugeza n'uyu munsi uretse story iracyahari Yesu naramuhamagaraga ndamuhamagara nkamuhamagara nayifata kandi yamamagaraga gatatu ku munsi rero bigenze gutyo ndavuga nakundi byagenda reka njyewe ngire gute reka njyewe ndebe uko nakuhereza igisubizo nihangane niyakire ariko
ko hagati aho ngaho umumama twakoranaga muri bya mine nakubwiye aho twari duhuriye twese yaje kuzina aha ngaha rambira ati rero ubwo ngiye njyewe nzakumenyera uko bimeze reka njye kuri tele kuko njyewe nzakumenyera uko gahunda zimeze bo rero nibwo yaje kugira gute nibwo yaje kumusura yarahazi we twajyaga tujyayo aruba aramusura agezeyo asanga nyine yimwereye n'agacupa aruba yari nezererewe akatangira kumubwira se ibya gaho bya business nyine byo twarimo baravugana baravugana bino birarangira mukarangije rero aramubwira ese amakuru ya mwene wanyu ndaramubwira ameze neza nta kibazo okay ubwo akivuga gutyo telefone ibiri ahamagaye bebe bite amakuru waramutse arangije aki narwaye ariko arimo kuguhamagara wowe ari undi mukobwa eh arimo bicaranye na wa mama narwaye n'ukuri umutwe uranyishe n'ukuri ibyere ibintu byinshi nubwo rero mu mama kamureba kamwitegereza igihe kiza kugera noneho amaze nko kwakira nka telefone nyinshi urangije aramubwira ngo wabonye ngaba abakobwa bose ngo nababa bankeneye ruva ngo kandi ubicyo nashaka bakinzanira hano ndaramubwira wa ni byiza ahita akuramo telefone amwereka ifoto aramubwira wabonye warebye abana bahiye undi aramubwira ati mbega abakobwa beza ati Kigali hari abana kabisa bahiye ndaramubwira ni beza pe arangije aramubwira ngo wari uzi n'ikindi mu mama ati wowe ati ntacyo nzi ati ubundi rero buriya hari akazina bakundaga kumpimba ariko bamaze kuba umukecuru kame mu muntu mukuru nkanjye ntabwo naba nyigiye none aramubwira ngo wari ubizi se ngo buriya kabebe ni njyewe bakundaga kunyita ako kazina ngo buriya kabebe rero ni umugore wo kubaka urugo ni umugore uzi gushakishiriza urugo ni umugore w'umukozi ariko ntabwo ari umugore wo gusohoka kandi njye ndacyari muri gahunda zo gusohoka ntabwo nda ubwo ngubwo ruva ni ukuvuga ngo aramubwira ngo ni umukozi bariya abantu rwose ni umuntu ariko aba bakobwa bariya b'i Kigali bameze gutya ntabo gusohoka reba n'abakobwa beza bo gusohoka uriya rero nawe wamuhereza ibintu byose harambwiye ati wamuhereza igishoro ukajya uryama iyo yungutse muhaye igishoro yakora rwose wowe ukabaho wicaye umeze neza agakorera urugo ngo nta nicyo cyatumye mukunda rega nicyo cyari cyatumye mukunda atangira kumubwira ibintu nakoze n'ibyo nakoze byose aramubwira noneho ikiza uwo mumama yaranzi cyane nta kintu najyaga gukora ntamubwiye yari umumama ufite umugabo wo mu Kenya ariko we ni umunyarwandakazi aramubwira ati rero ni byiza none se uramuteganyiriza iki ngo yarambabaje cyane ese yakubabaje gute ngo njyewe ngo sinkunda stress ngo hariho ibintu yakoze ngo ntiyambwira undi aramubwira ese yabikoze mumaze kumenyana cyangwa yabikoze mutaramenyana arambwira ngo yabikoze ntaramumenya ngo ariko yakagombye kuba yarabimbwiye undi aramubaza ati none se tuvugishije ukuri ibyo byakomerereye ati ikindi kandi ngo Jose muzi ntabwo uwo ari we uramubeshyera yego nta wahakanira umuntu kuko umuntu ni muremure atari kuwo ntabwo ari we uri kuvuga uwo ntabwo ari we
arangije aramubwira ngo yego ngo wenda ngushobora gusanga atari byo ngo ari no kumubeshyera ariko nanjye ngo niko mbitekereza ngo narabyumvise undi ninde wabikubwiye ahita amubwira ngo ni wa wundi waduhuje ruva noneho ndangije arambwira ati none se wenyine uwo mama aramubwiye ati none se ibyo bintu riseriye yarabikubwiye tumuhamagare kano kanya ngo hoya nguye ngo ngiye ngo nago hano ngo tuje ngo mu rubanza none se tuje mu rubanza kuko yabonaga nta kindi kintu ari buvuge kubera ko niwe muntu wenyine twari tuziranye mu bantu baziranye yego ntari buvuge ngo runaka yarambwiye runaka yarambwiye niwe muntu wenyine uwo ngo wananzemo pasi na muntu wenyine waruzi warunzi na wamuzi nuwa mumama niwe muntu wenyine warunzi kandi we yamumenye kubera njyewe so rero mumama tashye yarambwiye ati rero reka nkubwire jo ntubabazwe n'amafaranga agiye ndabizi biravuna ndabizi uri gushakisha ndabizi ariko uriya ntago mwari kuzabana mu nzu ngo mushobokane ntabwo uriya ari umugabo mushobora gushobokana ushobora kuguha amahoro n'ukuntu nkuzi ntabwo byari kuvamo ndamubwira ntese kubereye amadetaye zose z'ukuntu ibintu byagenze ndavuga kumbe n'uko byagenze ati rero tuze ubundi ntabwo agukunda yagukunze nanga arashaka umukozi yego wo kumukorera akazi ubundi bumwicarire agafata amafaranga agahereza cya gikozi kigakora kubera ko yamaze kukibonamo ubwo bushobozi bwo kugira gute bwo gukora hanyuma wakicara akarya amafaranga yego kandi urwo nta rukundo rurimo kandi noneho aya mafaranga akayarya atari kumwe nawe afite abandi bana beza bo kugira gute bo kuyasangira warubuze gusohoka ukayavunikira aba hakaboneka abandi bagira gute warubuze kuza kuyakurira urumva ubwo rero kuva icyo gihe nanjye utuntu nakoraga na bya bindi by'ishuri nari naratangiye birangirika kubera amafaranga nayo na nibyo nakoraga bya business n'iki nabyo birangirika urumva nakoraga na nafashaga abantu gukora ibintu by'amarido kudizayininga noneho ukayadoda umara kuyadoda muri design runaka ubundi ukayamuhereza ntabwo ari ukuvuga ngo nari mfite ikintu runaka hariya ngo ariko nari mfite abantu dukorana yego ariko ntabwo umukiriya yakubwiraga ngo ashyire amafaranga agenda umoreshereze ibi wowe waragendaga ukabikoresha akaguhereza nuze akakwishyura so rero nkacuruza n'amasakoshi y'abagore nabyo ni kuri telefone ibintu byinshi byabaga ari kuri telefone hariya aho uracuruza uri no mu rugo ushyira ibintu byawe hariya sitoke yawe ubundi ugacuruza nkashyiramo n'inkweto z'abagabo gutyo ariko byari ibintu bimaze kuko hariya harahenda cyane byari ibintu bimaze kugera ku rundi rwego ubona ko ejo bundi byagira umumaro yewe ngeze no ku rwego rwo kuba nafungura indi business runaka rumva numvaga kubera ko nkunda ibintu by'ubuvuzi numvaga nshaka gukora sauna massage hari namaze no kubipanga n'amafaranga namaze kubipangira habayikubisemo icyo ngicyo burya rero roze nasanze akantu gatoya gato cyane gashobora gutuma ugenda umanuka gahoro ukisanga ku butaka ntabwo ayo mafaranga ari menshi ugereranije njye nibyo nari ndi kugira gute nibyo nari ndimo gukora urumva ariko ako kantu gusa kabayeho katumye ngenda manuka ni ukuvuga ngo niba uyu munsi udafite amafaranga cyangwa se ufite abantu bagufite amadeni ukabona undi mukiriya wa mukiriya ntabwo ari buguhereza amafaranga arakubwira ati ubwo genda ngirire gute umwarire ibi nibo binzanira iyo rero udafite amafaranga yo kugira ngo ubikore nta kintu uba uri gukora rumva ugenda rero umanuka ba bantu bazajya kukwishyura umaze kujya mu madeni kuri botike ahantu runaka abakobwa dukenera gukora inzara abakobwa dukenera iki igihe kiza kugera y'amafaranga warayamazemo noneho nibaza n'agahinda
kamwe mu gutandukana n'umuntu nahise ntangira gutekereza kutari neza pe yego kutari neza urumva inzira ni nyinshi nanyuzemo kugira ngo amafaranga nyabone kugira ngo n'utwo nari mfite ntubone ni inzira nyinshi nanyuzemo pe rero birangira bingendekeye gutyo yego birangira nta kintu ubuza amafaranga ubuza n'umuntu nakundaga urumva rero muri icyo gihe yari nka 2019 irangira no 2020 yikubisemo natwatundi twose naririragaho twose tuba turagiye mara amezi angahe udakora abantu bose hagiyemo covid yego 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 mara amezi angahe udakora wishyura inzu urarya kenera kugira buri kimwe cyose sigara mikono tupu kumugani w'abandi w'abanyamahanga urumva sigariraho yego noneho mpanga gutaha rero ndavuga reka nanjye mu rugo wenda ibintu bishobora kuzagenda neza wenda sinzaye urumva noneho ndaza ndaza Kigali ndavuga Kigali nzayishobora sizananira noneho ndamubwira nese ndamuhamagara none ndavuga none se ko nta kindi nakora reka muhamagare nuko ndangije ndamuhamagara ndamubwira se basi wampaye n'idolari ijana nkabona uko naha nzayaguha ku wa kabiri ubwo hari nk'uko kangahe hari nko ku wa gatatu w'icyumweru kindi ikindi arambwira ngo nzayaguha mu cyumweru kiza ku wa kabiri ntabwo rero urambirwa nyine kurihangana ndategereza kwa kabiri hageze ntiyampamagara gatatu haragira ntiyampamagara kwa kane ndamuhamagara arambwira ngo njyewe niburiye amafaranga none se uragira ngo mbigenze ute kubuza amafaranga none se urareba ndi bubigenze gute ngo nanjye simbizi ngo nayo kurya twayabuze urumva ndavuga nyine igisigaye ni ukureba plan B nkoresha ubundi buryo bwose bushoboka mbona amafaranga ndataha ngeze I Kigali rero none atangira kumpamagara amenya ko nageze I Kigali urabizi tugira hari utuntu nagiraga ariko namaze gucikaho nyine gupostinga yego uri gupostinga utuye kugeze kuri aeroport ikugeze kano noneho rero umwana w'abakobwa muzima ikintu nakoze ni igiki arampamagara ndamwitaba ndavuga ni buriya agiye agiye kumpa amafaranga yanjye ndishima byatari nditaba ariko yampamagaye inshuro zingahe nabyanze kwitaba arambwira ati ibiti ni byiza none se uri hehe ndi I Kigali hanyuma rero yongeye kumpamagara sinamwitaba arongera ndongera ndamwitaba ahita arambwira ngo ariko se ngo rega ntunyange ngo nushake ntunyange rwose ngo kubera ko niba ntarakubereye mwiza nta kibazo nakubereye n'umwarimu narakwigishije rwose ntunyange ntugire umutima mubi niba ntarakubereye mwiza nakubereye mwarimu ntako nibyo yakubereye mwarimu rero nta mpamvu yo kunyanga icyo gihe nibwo nahise mvuga ni rero reka nkure y'amaso aya mafaranga sinzayabona pe ndavuga ni rero aya mafaranga ntago nzayabona noneho ntangira urugendo rwo kubyakira rero ko nari namaze gutekereza ko ningira ino wenda akayama cyangwa se ningira imana nkagera ino wenda nzashaka ikindi kintu nkora nangira nongere kuzamuka gahoro gahoro noneho rero ikintu cyankomereye ni ukubyakira yego buri munsi nabaga mfite igitekerezo mvuga ariko ndi muzima cyangwa ndi igicucu n'umutima ukambwira ngo kandi uri muzima ndugahita umbwira ngo usura reba uri muzima
noneho iyo byabaga bigeze aho ngaho nahitaga numva mbuze icyo nkora nta gisubizo ndi bugihereze nahita mpamagara mama mbere yuko mubwira ngo bite amarira yahitagaze no ntarindi ijambo nta muraho ese umeze ute ntayo ahubwo naramubazaga mama ndi muzima niryo jambo nicyo kintu nabashaga kubaza mama mama ndi muzima akambwira ngo yewe ngure muzima ubu se ndi muzima gute none se ngura reba hari ikindi kibazo ufite nahita mubwira ngo ndi umusazi rero kubera ko mama afite ndi umwana umwe agahita ambwira ngo ariko ibyo bintu ubumbwira ni ibiki urumva nta kintu njya muhisha namubwirije ukuri ikintu cyose narambwiye atari ko ibyo ngibyo ubumbwira ni ibiki n'abantu baragenda akagera no ku rwego rwa nyuma yawe yahura ubu ngubu noneho urimo urihereza umutwe biraje bigutera indwara nta kintu uri bubikoreho noneho namaze nk'ukwezi kose arukomeza nyine mama akankaruma nkumva ko ari byo narangiza nkongera bya bintu nkajya mbu se ndi muzima noneho ku buryo hari n'igihe nabaga ndi nko guteka aho kugira ngo nteke umunyu ngateka isukari uri urataye umutwe byari birenze ngateka isukari nabimenyaga ko natetse isukari ariko nagiye kurya numva noneho namara naba ngiye kurya nkajya ndeba nkajya nireba sobe ndi muzima nyine nk'ikintu kigambiriye se ndi muzima ubwo nahitaga mbona ko byanze bikunze nagize ikibazo ahubwo noneho nkahita ntangira kwibuka se ndi muzima noneho kandi aho kugira ngo niyumvishe nyine ko ndi muzima nkahita numva mbuze umuntu binsubiza noneho ngahita mpamagara mama tena nkongera nkamubaza cya kibazo bigeze mu kwezi mubaza bya bibazo nibwo yarebye nk'umuntu mukuru arambwira ati rero mwana wa ibyo bintu byose wirukanka mu byose byihorere witahire yizire hano yizire rwose witahire uze mu rugo urumva ibyo nzarya uzarya ibyo icyo uzashaka nukibura uzihangana urumva niba afite ubushobozi nzagikora ariko byihorere urumva fata umwanzuro rero rega ndataha ariko nyine maze gutaha byambereye byiza nta kibazo ntangira ubundi buzima n'ubu nubwo wenda ndakora cyane ariko mfite ikintu nkora nzakunda no kubona abantu nyine b'inshuti zanjye bankunda cyane dushaka amafaranga tugura ibishyimbo toni nyinshi zigera muri 10 ariko nyine ikibazo ibishyimbo byabuze isoko nabyo nta muntu waba ufite isoko ry'ibishyimbo ngo turangire byabuze isoko ariko nta kibazo nyuma y'ibyo ngibyo ubuzima burakomeza n'utundi tuntu turi aho dukeye umuntu aba afite icyo two gukora ubuzima bugakomeza ni ukuvuga ufite icyizere cy'ahazaza uko byagenda kose icyizere kirahari ndanateganya nyine kuba nagira ahantu muri ibintu biri natirere kuvuga ibintu byose byujuje ibisabwa kuvuga bya bintu byose biba byangiritse ni ukuvuga byangirikiye mu nganda ese ni gute twabibona bitangiritse birashoboka bya za mboga za mbuto ese ni gute twazibona zitangiritse zitarimo amaproduit chimique ibintu nk'ibyo nibyo rero ndi gushaka gukurikizaho mureke tumushyigikire kugira ngo tubashe urumva ko icyo uri kutwifuriza ni ukugira ubuzima buzima cyane ariko rero tutaragera kuri ibyo ngibyo turakwifuriza amahirwe menshi cyane yo kugira ngo uzabigereho imana izabigufashemo ubwo mpise nibaza ni nk'umwana w'umukobwa wahuye n'ikigeragezo nk'icyo ngicyo reka mbyite ikigeragezo kubera yuko ntabwo ari kenshi ni ukuri numvise umuhungu wariye amafaranga y'umukobwa umuhungu usaba amafaranga y'umukobwa noneho unambwira ko ngo ari umuhungu wifashije ni umuntu wifashije
Nta nubwo mbise kandi se kuki wamugurizaga kandi uzi neza ko afite amafaranga y'ishuri urumva we urumva kuntu yabimbwe urumva inzira yabimbwe mariko yego yabikubwiraga nkaho nyine wende we yaguze umwanya wo kujya kuri banke yaguye mu kibazo yego aha nyimufashe mariko ibyo amafaranga nta kibazo ibyo amafaranga nta kibazo amafaranga arahaye amafaranga arahaye none se nyimuze uje guperereza waje gusanga mu byukuri ko afite amafaranga cyangwa arayitirira nago mbizi kuko sinigeze nshaka kumenya byinshi kuri byinshi gusa icyo nzi ni umuhungu ufite inzu Kigali afite imodoka Kigali nta kibazo afite ushobora gusanga ari amafaranga y'abakobwa babandirirwa rya birashoboka nabyo kimwe nuko wenda yabaraye ntago nabi mwabantu mwe ntago ngewe mbizi ntago nabi nabivugaho ibintu byinshi cyane gusa ariko abo bantu babaho wenda mbonereho no kubwira abakobwa mu byukuri tubona amafaranga twayavunikiye noneho muri iki gihe hariho no kuvuga ngo abakobwa nibo bafite amafaranga bagabo nibikubita gashyipe umugabo nicyo yabereyeho Imana yamuremeye gushakira urugo akarushakishiriza nibyo by'umugore nibyo bikaza ariko ari we babanjije kugira gute bikaza byuzuza ibyo njyewe umugabo usabiriza nta n'uwo nari nsanzwe numva umugabo wirirwa asaba umukobwa bakundana wanyuze muri icyo kintu se biteye ubwoba urumva atari bisirimu nta bisirimu akwereka se ko yasabye abicisha mu yagize ikibazo akeneye umuntu uri buze kumudepara muri ako kanya bana abakobwa muri mwumva muri kubyumva ntuzakangwe n'umutipe ngo nuko afite imodoka cyangwa afite inzu ngo afite ibiki n'ibiki ibyo byose byenda bikurura abantu urumva yuko harimo ababifite ariko kandi banambura n'abantu banifitiye n'ibitari byinshi none se yagutwara amafaranga kumva namurakariye oya wi murakariye umva aramubabariye naramubabariye uramubabariye kugira ngo nge kufata umwanzuro mvuge wenda reka mbivuge ndetse kubimbaje nta nubwo nari mfite gahunda yo kubivuga neza cyane ariko wanjyanye kurera nagarije twari dufite kuvuga nabyo ariko buriya hari impamvu aribyo byaje kugira ngo byibura birashoboka ko hari n'undi mukobwa akakanya udukurikiye uri muri ako amafaranga n'umusore nk'uko nguko abakobwa abahungu impamvu ntarimo kubivuga wenda bayasabwa n'abakobwa ni uko akenshi ariko ari ubundi niko twari dusanzwe ko ariko bigenda rero kubona noneho umuhungu uyasaba umukobwa ntabwo nari nsanzwe mbizi bibaho cyane bibaho ngo wenda njyewe ni egisipiriyanse yanjye ku giti cyanjye ariko nzi n'umuntu umukobwa umuhungu yamuriye miliyoni ngira ngo zigera mu icumi yaravuye muri misiyo y'akazi umuhungu amwereka ko ibintu ari byiza umuhungu amwereka ko afite amafaranga baragenda bagura inzu ku kiwani nowe ku kiwani nk'uko naza nkakubwira n'inzu yawe uyu munsi turi buyigura ariko ntahiri buge njyewe ndashaka amafaranga urumva ko n'abantu basigaye babigenza umuntu akaza akakubwira ngo kubona umukobwa ufite amafaranga uyu munsi abatipe barabatagatinze egari ikibazo ni ukuvuga ngo biragoye gutandukanya nimba umuhungu yagukunze cyangwa yakunze amafaranga cyane okay uruva uwo mwana w'umukobwa ubungubu afite umwana ari gucuruza agataro uwo mwana n'uwo mutipe wamutwariye amafaranga cyane no babi naha mu rwanda n'umuntu ahita akubaza inyandiko irihe hari inyandiko mufitanye se wenda apfuye kandi abahungu nk'abo bazi gutanga keya bakobwa abahungu nk'abo bazi gutanga keya ku rundi rwego umwana yavuye muri misiyo y'akazi agira gute aragenda rwose hari ukuntu uba ufite akazi keza bakaguhereza misiyo ukajya ahantu ugakurayo n'amafaranga kandi misiyo zose tuzi ko zigira amafaranga umuntu akakureba neza akavuga ati uyu muntu akagufata neza kumbe atari urukundo afite ikindi kintu atagetinze amurya amafaranga arangije amafaranga arashira arangije amubwira ati toka nkuburi ahubwo uri hano ukora iki agusiga mu nzu niba mwakodeshaga akagenda birababaje cyane umwana ati umutwe akaza arakabura waracuruza agataro Yeah.
tugeze kuri rwo rwego umuntu akubwira ngo reka tugure inzu abizi neza ko amafaranga ashaka kuyagabana na babantu mugiye kugura niyo mpamvu birasaba kwitonda bantu mugura amazu babakobwa mujye mubanza mujye hehe ni sizi mu bintu byose by'ubutaka babahereza ibyangombwa murebone koko urumva uwo muntu koko niwe handitseho muri byo byangombwa by'ubutaka naho umuntu kuza kugukurura kubwira ngo tugende tugure inzu aha naha tuyigurire runaka yarangiza runaka ntagize ariye urumva ahubwo babyumvikanyeho cyangwa si inzu niyo ariko ntari buyigurishe ahubwo babyumvikanyeho ko bagomba ko kurya amafaranga ya amafaranga akaba afitemo share niba ari miliyoni 10 akavuga ati ndaguha amwe ebyiri niyo yamuhimwe cyangwa niyo yamuhimwe nta kindi kintu yakoze urumva yarangiza bakandika ikintu cy'ikibeshyo kiraho ngaho nawe rero kagenda ati twaguze mitation muzayikora rya ejo bundi cyangwa se bashaka bagakora sinzi ibintu ngo by'amakoranabuhanga byasha nabyo bakagucangiramo Jena urenzwe ibintu bigeze kuri urwo rwego biteye ubwoba birahari birahari cyane birasaba kwitonda birasaba kwitonda niri he somo we wakuyemo urimo no kugira turimo no kugana ku bisozo isomo wakuye muri iki kintu hanyuma kandi ni inama ugira abana b'abakobwa by'umwihariko bafite bagaragara nk'abafite amafaranga cyangwa se banayafite abahungu bakaba aricyo kintu babakeneyeho kurusha urukundo bo urukundo ni rwiza urukundo ni rwiza iyo ugize imana ugahura n'umuntu ugukunda agukunda wowe ni rwiza wenda nje mfite indi nzira namaze kurufatamo ariko muri rusange reka tubivuge gutya urukundo ni rwiza ariko jya wizera umuntu jya ubanza wizere kuruta uko wizera ubabwira ubarebe ni ukuvuga ngo urukundo rurahari ni rwiza ariko mbere yuko wizera umuntu ubanza wiyizere umenye ngo iki kintu ngiye gukora kizangira hizehe ngaruka kuko nyuma y'ibyo byose byo kukubeshya ngo hari urukundo azagenda agusige muri cya kibazo wenyine ugistragoringemo wenyine ukibemo wenyine kikubabaze wenyine rero ni byiza abana b'abakobwa shuti zanjye ni byiza kujya gukora ikintu rwabanje gushishoza nicyo cyonyine nabasha kubabwira niba umuntu akubwiye ikintu yego cyemere nk'ukuri ariko cyemere 50% indi 50% nawe ushake amakuru ahagije kuri icyo kintu hanyuma rero nubona ko karicyo icyo kintu gire gute ugikore nubona udahamanya n'umutima wawe ukihorere rero njya gutanga ari amafaranga umutima arambwiye ngo amafaranga wabibwirwa n'iki kari cyo kintu yatangiye umutima we wanga kuwumvira ukurikira amaranga mutima ndavuga ubu se uriya yanyambura se twafite amafaranga ntago yanyambura nari ntaramusaba n'igiceri iki kimwe cy'icumi sinigeze mubwira ngo ngurira na bombo zimwe abana baririra njyewe nashakaga kuba njyewe ntago nigize ntegereza ngo mushakeho ibi uya nashakaga kuba njyewe atazanagira kuko hari ukuntu uba ubona umuntu ukavuga tuko byasa kose ashobora kuzatekereza ko mfite icyo mukundira mfite ibi ngibi uya njye numvaga ngomba kuba njyewe nkihaza ibyo nashoboye nkamenya ko bidashoboka nkabyihorera cyane ko n'ibyo bintu byose njye ntari mbizi ko abifite imodoka ye wenda nari mbizi ko ayifite ayigenderamo ayidutwaramo ibintu nk'ibyo ariko ibyo bindi nabyo nari nzi ko afite yego rero bana b'abakobwa mugire ubwenge ikindi ujye urinda umuntu kumenya faiblesse yawe uriya muntu yamenye ko ufite faiblesse yo kumva ko umuntu ababaye umuntu uri mu kibazo birambabaza cyane kuko nange ibibazo nabinyuzemo iyo niyo faiblesse yanjye yamaze kuyimenya ahita amenya hari bugire gute hari bugufatire hari bugufatire wumva uyu munsi ugifite icyizere cyo gukunda donc wumva uzongera ugakunda icyo ntabwo byagusigiye igikomere ku buryo uri muratinya abahungu bose babonamo nka beskro bo ntago nigeze ntago byankomerekeje ku ruhande rwanjye nta
ntago byigeze binkomeretsa ku ruhande rw'abantu benshi no kuvuga abandi basore bafite amahoro nta rubanza bafiteho gusa nyine kwizera umuntu kuri rwa rwego aho nabangiye kubeshya no kuvuga ujye kuzajya ukunda wizera igice no ushobora kwizera umuntu ariko izera ibintu bifatika yego bigaragara umuntu nakubwira ngo ngiremera nareke kubanza kunyura mu mugi ngo azamuka ajye Kicukiro abone kugiremera oya niba agiremera nagiremera nubona ko kari kugiremera uzavuga ati tika nubona kugiremera kabanza guca vire na hehe uzashyira akabazo okay ndore kamubwira ngo uhangane ego imana ishimwe ko hakomeye imana ishimwe kutakomeretsa umutima ku buryo bikubuza kongera gukunda nge aho ngaho iyo mpageze nkumva umuntu uvuga ngo sinzongera gukunda sinzongera kwizera birambabaza bintera gahinda kwera yuko nzi neza ko hari abantu bazima bariho abantu bose ntabwo ari babi kuba wagiriwe nabi n'akanaka ntabwo uvuga ko nundi buri muntu wese ari mubi dufite n'abandi bantu beza benshi Imana izagufasha uzahure n'ubuzima. Uzakunda kongera guhura n'abateka mutwe. Amina rwose. Kandi nizere yuko ikiganiro nk'iki ngiki kiba kitagiye gutyo gusa by'umwihariko wowe mukobwa uzi neza ko ufite amafaranga. Yeba muri abo bantu bakwegereye bari iruhande rwawe barimo kugutereta n'imba ari urukundo mu by'ukuri bagufiteho cyangwa se wamugani koko ari ikindi kindi bakukeneyeho. Nawe utazashiduka hari umuntu wakwesikorotse nk'uko nguko ugashiduka akutsutsuye twawe twose ku buryo uri buze kuza gusigara uhagaze gutya hariho no gukora akazi bishobora kwanga burundu kubera iyo depression akagira depression iteye ubwoba nyine mbese kagahinda gakabije ko kuba umuntu yari yize umuntu yari yakunze ari umukora ikintu nk'icyo ngicyo muhemukiye mu rwego rwo hejuru nk'urwo ngurwo nge rero wenda nange ibyo byari kongeraho kuko urebye nyine iyo ntuziyo yose ibyo byose nanyuzemo hari byo umuntu aba yarapanze urabizi umukobwa cyangwa n'umuhungu iyo umaze kubona amafaranga uravuga nzakora iki mu rugo nzabigenza gutya mu rugo nta iki nta gihari zakigura urumva ariko uvuga ngo hari ubundi bushobozi maze kugira kuko niba ufite ibihumbi bitanu mukeneye ikintu cy'ibihumbi bitanu mu rugo ngo kiguremo cya kintu urabanza ukavuga ngo reka mbanze ngira icumi hanyuma bya bitanu mbiguremo cya kintu usigarane ibindi bitanu sibyo rero njye nirinze kugira icyo kibazo kuko naricaye ndavuga se koko niba njyewe nshobora kuba navura umuntu njyewe ubwanjye nkaba ndwaye nzavura nde ndavuga rero kugira ngo nzabone uko mvura umuntu nuko mbanza niheraho abanza nkivura rero ntago iyo depression byambayeho ariko ntago nari buyigumane naravuze ngo ngomba uko byagenda kose gukira namara gukira nkazavura abandi wenda hari uwo nzavura atari depression hari uwo nzavura afite ibindi bibazo ariko byibura nanjye nkaba ndi muzima kuko ntushobora guhereza umuntu icyo udafite Imana ishimwe kandi ikaguha imbaraga zo gukomera reka nkomeze n'abandi wenda batabashije kugera aha ngaha ariko wenda nabo banyuze mu bintu nk'ibi ngibi nimukomere hanyuma kandi mukuremo isomo wa mugani nk'uko yabikubwiye yakubereye isomo yakubereye mwarimu yego ntibiceho gutyo gusa ngo yavuga yaragiye nihaza n'undi azongera undi uzaza nyine uzabe hari icyo wize hari icyo wize kwera wakoze cyane rero kudusangiza ubuhamya bwawe Imana igumugisha wakoze kandi no ku mwanya wawe cyane nawe mwakoze cyane namwe kudukurikira mukomeze kugira ibihe byiza kandi mube maso nyamuneka bye